Nyigisha ubwe. I know you see me. Every day you see me smiling. Katoloza mwanyezani. Munyaunda mbadala mubadasi. I know you love me. Alo! Mwongeye kubana kuri aya manywa nanjye ruhaduka. Uyu munsi dufite inama mu mudugudu wa Mwumba. Uyu munsi dufite inama mu mudugudu wa Mwumba, ikaba iri bubere mu gasantere ka Biterero. Tubahaye ikaze muri iyi nama iriga ku mibereho myiza y'abaturage rero. Mubanguke, munyaruke, munyaruke, ni ku isaha y'isaa 9 rero. Abaturage b'umudugudu ba Mwumba ndareba bamwe na bamwe bamaze kuhagera rero. Abasigaye mwese, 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 mwese. I'm shy, but I love you much, baby. You're the only. Can't you see it, baby? I love you. Abaturage ndabona mwamaze kwitabira inama, mwabashimiye cyane, mwambaye neza, ndareba mwitabiriye, nimwihe amashyi papa. Bibaye byiza duhereye kuri uyu mugabo, arahaguruka akatwibwira amazina ye. Njyewe nitwa Kagurube. Mwese nimumushimire, abikoze neza cyane Kagurube. Ni umugabo w'icyamamare cyane mu mudugudu wa Mwumba, ni ibigaragara arazwi cyane, nkeka ko ari icyamamare. Njyewe nitwa Ruremesha. Ruremesha nimumushimire cyane, nawe yabikoze neza cyane. Dukurikizeho umwari uri hano wo mu mudugudu wa Mwumba, nawe umwari cyangwa se n'umudamu byose birajyana. Twamuha ijambo nawe akatwibwira mu izina rye, asa nkaho namuzi. Njyewe nitwa Nyiramisigaro. Mumuhe amashyi cyane, mumushimire. Mukurikireho, mugende mukurikiraho ku murongo, kuko mwese nyine sinabakira ngo nzabarangize, muri benshi cyane. Murakoze kumpa ijambo, nanjye nitwa Mukamunyana. Murakoze cyane. Murakoze. Mumuhe amashyi. Hariya inyuma hariya ndareba undi mugabo nawe yahaguruka akatwibwira. Njyewe nitwa Kajanga. Murakoze cyane. Ari inyuma naho nabonye undi mugabo. Njyewe nitwa Urumogi. Hariya hari undi mugabo we ndabona ari umugosi cyane, nawe yahaguruka mu twubahiro tumugomba, yahaguruka akatwibwira. Amazina nitwa Jake. Murakoze cyane, mumushimire. Ngira ngo twasubukura inama yacu yiga ku mibereho myiza y'abaturage. Hari abaturage ngira ngo baba bafite ibibazo, uwaba afite ikibazo yamanika agatoki akavuga ikibazo yaba afite, maze tukamufasha kugisubiza. Mukamunyana ndabona yamanitse agatoki, reka twumve ikibazo afite hano Mukamunyana. Ruremesha. Ko nshimye witwa Rubaduka. Hano hakaba hari undi uzwi cyane witwa Ruremesha, ukaba ari we waremesheje inama. Ruremesha kuki atari we yaremesheje inama? Homboka. Ngira ngo icyo ni ikibazo gikomeye cyane, ubutaha tuzabikosora, Ruremesha azaremesha iyi nama. Nuko bigomba kugenda, n'ubundi urumva ko bijyanye, Ruremesha agomba kuyiremesha. Nawe ni muturage waba ufite ikibazo? Ikibazo kirahari. Ba bosi, umwanya ni uwanyu. Murakoze. Ikibazo gihari ni ikibazo cyo kubona amafi makeya, kandi murabona duturiye uruzi hano hepfo. Nk'umuyobozi yagakwiye kuzajya azanamo abakozi benshi, akazana Amafi menshi tukarya tugahaga tukijuta. Homboka. Amen. Nicyo ngicyo nari Ngira ngo icyo kibazo, injanga ni inyama, kandi hano dufite umuntu witwa Rujanga. Rujanga rero kuba yitwa Rujanga ni uko ari icyamamare mu kurya injanga. Ubwo rero ayo mafi, mu gihe igisubizo kitaraboneka, twakabaye kuba tunywa injanga. Hano mu gasantere ka Bitare injanga ziba zihadanditse buri munsi. Murakoze. Azaziroba, azaziroba, azaziroba. Aho inyuma buri kuvuga ngo Azaziroba. Ngo Azaziroba. Inyazaroba. Injanga. Aranazikunda, ni nayo mpamvu we azwi ku izina rya Rujanga. Hari undi muturage waba ufite ikibazo? Nakubonye Ruremesha, wowe urazwi cyane, ikibazo cyawe ni ikihe? None se ko Rujanga akunda utujanga, tuzamuteranyirize udufaranga tumujyane tumugurire. Nibyo cyane. Rujanga ni umuntu utishoboye, dukwiye kumushakira amafaranga y'utujanga, niyo twagura utwa senkisa twonyine twamuhaza, sibyo? Ikibazo, hari ikindi kibazo. None se Rujanga akunda utujanga, utujanga tugakunda Rujanga? Nicyo kibazo gihari. Homboka. N'utujanga turamukunda kuko twemeye kumwita. Homboka. Niyo mpamvu natwe nitumushakira tukamubona n'utwa senkisa natwo tuzamuhaza. Rujanga buriya aradukunda kandi azi no kuturondereza. Ushobora utujanga twa senkisa yatumarana imyaka 2. Hari undi muturage waba ufite ikibazo? Wabaza n'ikindi, ko nzi ko Akaboga ngo akunda utunyama, akaba nta mafaranga afite, ntabwo twamuteranyiriza tukamugurira inyama, tugasigasira imibereho myiza y'abaturage ba Myumba? Uyu nguyu niwe. Ngira ngo Kaboga ntabwo muzi neza, yahaguruka tukamureba, tukareba koko niba uyu muntu yishoboye cyangwa se yanabyambariye. Kwa Kaboga. Cyane, uyu mugabo koko aragaragara nk'utishoboye, dore ko n'umusatsi wamutukuriyeho. Usibye twe dutera ka produit, uyu mugabo ni umugabo ubu bigaragara ko atishoboye, dore yaje yambaye n'ibirenge. Rero mu bigaragara ni uko twazafasha uyu muturage akabasha kujya yigurira ako kanyama. Rero bizanyura muri iyihe gahunda? Uwaba ufite agaka yakamugabira, ariko ntimuzagabe ibimonyo, muzagabe ibigabitwa, sibyo? Nabashimira rero, mwakoze kuba mwitabiriye inama, naho ubutaha. Homboka. Abantu bangahe?